Ndabasuhuje, Imana ibahe umugisha. Turakomeza gusoma mu Itangiriro 44 ku murongo wa 9. Bibutse kandi ko turi ku munsi wa 22 w'umwaka. Uwo uri bukibonane wo mu bagaragu bawe yicwe, natwe duhinduke imbata zawe databuja. Arababwira ati: "Nuko rero bibe nk'uko mubivuze. Uwo kiri bubonekeho niwe uri bube imbata yanjye, namwe ntimuri bugibweho n'urubanza." Barihuta barururutsa, umuntu wese ahambura isaho ye, arasaka, ahera ku mfura ageza ku muhererezi. Cya gikombe kiboneka mu isaho ya Benyamini. Bashishimura imyambaro yabo, umuntu wese ahekesha indogobe ye imitwaro, basubira mu mudugudu. Yuda na bene se bagera mu nzu ya Yozefu, basanga akiri aho, bamwikubita imbere. Yozefu arababaza ati: "Icyo mukoze icyo ni iki? Ntimuzi yuko umuntu umeze nkanjye ashobora kuragura koko?" Yuda arabasubiza ati: "Databuja, turagusubiza iki? Turavuga iki? Turireguza iki? Imana yamenye gukiranirwa kw'abagaragu bawe. Dore turi imbata zawe databuja, twe n'uwo cya gikombe kibonetseho." Aramusubiza ati: "Ntibikabeho ko ngira ntyo! Uw'igikombe kibonetseho niwe uri bube imbata yanjye, ariko mwe mwigendere mujye kwa so amahoro." 18. Yuda yemera kwitangaho incungu ya Benyamini. Yuda aramwegera aramubwira ati: "Databuja, ndakwinginze, jyewe umugaragu wawe reka mvugire ijambo mu matwi yawe, uburakari bwawe bwe kugurumanira umugaragu wawe, kuko uhwanye na Farawo rwose. Databuja, ntiwabajije abagaragu bawe uti: 'Muracyafite so, cyangwa hari undi mwene so mufite?' Natwe tukagusubiza databuja tuti: 'Dufite data w'umusaza, hariho n'umwana yabyaye ashaje aracyari muto, mukuru we yarapfuye, niwe usigaye ari ikinege mu nda ya nyina, ise aramukunda.' Maze ukabwira twe abagaragu bawe uti: 'Muzamunzanire murebe.' Tukakubwira databuja tuti: 'Uwo muhungu ntiyasiga se, yamusiga se yapfa.' Nawe ukabwira twe abagaragu bawe uti: 'Umuhererezi wanyu nimutamanukana ntimuzongere kunca iryera.' Nuko tuzamutse tugeze kuri data umugaragu wawe, tumubwira amagambo yawe databuja. Data aratubwira ati: 'Nimwongere musubireyo muduhahireyo utwo kurya.' Turamusubiza tuti: 'Ntitwasubirayo. Umuhererezi wacu nitujyana tuzamanuka tujyeyo, kuko tutabasha guca uwo mugabo iryera umuhererezi wacu tutari kumwe.' Data umugaragu wawe aratubwira ati: 'Muzi yuko umugore wanjye twabyaranye abahungu babiri, umwe akamvaho nkibwira ndashidikanya yuko yatanyaguwe n'inyamaswa, nanjye nkaba ntakimubona. Nimunkuraho n'uyu akagira ibyago, muzatuma imvi zanjye zimanuka ishavu zijya ikuzimu. Nuko none najya kuri data umugaragu wawe tutari kumwe n'uwo muhungu, data akabona tutazanye yapfa, kuko ubugingo bwe bwiboshye ku bw'uwo muhungu, twebwe abagaragu bawe tukaba dutumye imvi za data umugaragu wawe zimanuka ishavu zijya ikuzimu. Kuko njyewe umugaragu wawe nishingiye uwo muhungu kuri data nti: 'Nintamugushyikiriza nzaba ngukoreye icyaha data kitazamvaho iteka.' Nuko none ndakwinginze databuja, njyewe umugaragu wawe ngume mu cyimbo cy'uwo muhungu ndi imbata yawe, kandi uwo muhungu atahane na bene se. Nasubira nte ngo njye kuri data ntari kumwe n'uwo muhungu, ne kureba ibyago bizagera kuri data?" 45. Umutwe waho uravuga ngo Yozefu. Kuryirondorera bene se. Yosefu ananirwa kwiyumanganya imbere yabo bahagararanye bose, ahubwo avuga cyane ati: "Nimusohore abantu bose bambise." Ntihagira umuntu uhagararana na Yosefu. Yirondorera bene se, atera hejuru ararira. Abanyegiputa barabyumva, abo mu nzu ya Farawo barabyumva. Yosefu abwira bene se ati: "Ndi Yosefu, data aracyariho?" Bene se bashaka icyo bamusubiza kirabura, kuko bahagaritswe imitima no kuba imbere ye. Yosefu abwira bene se ati: "Ndabinginze, nimunyegere." Baramwegera, aravuga ati: "Ni Yosefu mwene so mwaguze ngo njyanwe muri Egiputa. None ntimubabare, ntimwirakarire yuko mwanguze ngo nzanywe ino, kuko Imana ariyo yatumye mbabanziriza ngo nkize ubugingo bw'abantu. Inzara imaze imyaka 2 mu gihugu, hasigaye indi myaka 5 hatazahingiramo ntibasaruriremo. Kandi Imana yatumye mbabanziriza ngo ibabesheho mu gihe icyo musiga mu isi, ngo ibabesheho mugire icyo musiga mu isi, ibarokoze gukiza gukomeye. Nuko none si mwe mwanyohereje ino, ahubwo ni Imana, kandi yangize nka se wa Farawo n'umutegeka w'urugo rwe rwose n'umutware w'igihugu cya Egiputa cyose. Nimwihute muzamuke mujye kuri data, mumubwire muti: 'Umwana wawe Yosefu ngo tukubwire yuko Imana yamugize umutware wa Egiputa hose. Manuka umusange, ntutinde. Kandi uzatura mu gihugu cy'i Gosheni, umube bugufi, wowe n'abana bawe n'abuzukuru bawe n'imikumbi yawe n'amashyo yawe n'ibyo ufite byose.' Kandi ngo azakugererayo, kuko hasigaye imyaka 5 y'inzara, we gukenana n'inzu yawe n'ibyo ufite byose. Kandi murirebera, na mwene mama Benyamini arirebera, yuko ari jye ubyikuriye mu kanwa. Kandi muzabwire data icyubahiro cyanjye cyose mfite muri Egiputa, muzamubwire ibyo mwabonye byose, kandi muzatebutse data mumuzane ino." Yosefu ahobera mwene nyina Benyamini, begamiranya amajosi, ararira. Benyamini aririra ku ijosi rya Yosefu, asoma bene se bose, abaririraho. Nyuma bene se baganira nawe. 16. Farawo na Yosefu batumira Yakobo. Inkuru y'ibyo igera kwa Farawo yuko bene se wa Yosefu baje, binezeza Farawo n'abagaragu be cyane. Farawo abwira Yosefu ati: "Bwira bene so ngo: 'Nimugenze mutya, muhekeshe indogobe zanyu imitwaro, mugende mujye mu gihugu cy'i Kanani, muzane so n'abo mu ngo zanyu, muze iwe, ngo nawe azabaha ibyiza byo mu gihugu cya Egiputa, muzarya ibirushaho kuba byiza byo mu gihugu.' Ndagutegetse kubabwira uti: 'Nimugenze mutya, mujyane amagare yo mu gihugu cya Egiputa yo gushyiramo abana banyu bato n'abagore banyu, muzane na so muze ino. Kandi ntimwite ku bintu byanyu, kuko ibyiza byo mu gihugu cya Egiputa cyose ari ibyanyu.'" Abana ba Isirayeli babigenza batyo. Yosefu abaha amagare nk'uko Farawo yategetse, abaha n'impamba. Kandi uko bangana aha umuntu wese imyenda yo gukuranwa, ariko aha Benyamini ibice by'ifeza 300, amuha n'imyenda yo gukuranwa gatanu. Na se amwoherereza izi ntashyo: indogobe 10 zihetse ibyiza bya Egiputa, n'indogobe z'ingore 10 zihetse imyaka y'impeke, n'imitsima n'ibyo kurya bindi by'impamba bya se. Nuko asezerera bene se, bagenda. Ababwiye ati: "Mwirinde, ntimutonganire mu nzira." Bava muri Egiputa, barazamuka, bagera mu gihugu cy'i Kanani kuri se Yakobo. Baramubwira bati: "Yozefu aracyariho, niwe mutware w'igihugu cya Egiputa cyose." Yakobo arakakara kuko atabemereye. Bamubwira amagambo yose Yozefu yabatumye. Abonye ya magare Yozefu yohereje kumuhagurutsa, umutima wa se wabo Yakobo urahembuka. Isirayeli aravuga ati: "Nibyo bizi, Yozefu umwana wanjye aracyariho, ndajya kubonana nawe ntarapfa." 46, umutwe uravuga ngo: Yakobo ajya muri Egiputa. Isirayeli aragenda, ajyana ibyo atunze byose, agera i Berisheba, atambirayo ibitambo Imana ya se Isaka. Imana ihamagara Isirayeli mu iyerekwa rya nijoro iti: "Yakobo, Yakobo!" Aritaba ati: "Karame." Iramubwira iti: "Ndi Imana, Imana ya so. Ntutinye kumanuka ngo ujye muri Egiputa, kuko ariho nzakugirira ishyanga rikomeye. Ubwanjye nzajyana nawe muri Egiputa, kandi ubwanjye ni jye uzagukurayo, kandi Yosefu niwe uzahumbya amaso yawe." Yakobo arahaguruka, ava i Berisheba. Abana ba Isirayeli bajyana Yakobo se n'abana bato babo n'abagore babo mu magare Farawo yohereje kumuzana. Bajyana amatungo yabo n'ibintu byabo baronkeye mu gihugu cy'i Kanani, bajya muri Egiputa. Yakobo n'urubyaro rwe rwose rujyana nawe, abahungu be n'abuzukuru be b'abahungu n'abakobwa be n'abakobwa b'abahungu be, n'urubyaro rwe rwose rujyana nawe muri Egiputa. Aya niyo mazina y'Abisiraheli bagiye muri Egiputa: Yakobo n'abahungu be. Imfura ye ni Rubeni. Bene Rubeni ni Henoki na Palu na Hesironi na Karumi. Bene Simiyoni ni Yemuweli na Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shawuli, umwana w'Umunyakananikazi. Bene Lewi ni Gerushoni na Kohati na Merari. Bene Yuda ni Eri na Onani na Shera na Peresi na Zera, ariko Eri na Onani bapfiriye mu gihugu cy'i Kanani. Bene Peresi ni Hesironi na Hamuli. Bene Isakari ni Tola na Puwa na Yobu na Shimuroni. Bene Zebuluni ni Seredi na Eloni na Yahileri. Abo ni bo bene Leya yabyaraniye na Yakobo i Padanaramu, kandi babyarana n'umukobwa Dina. Abahungu be n'abakobwa be bose ni 33. Bene Gadi ni Sifiyoni na Hagi na Shuni na Esiboni na Eri na Arodi na Areli. Bene Asheri ni Imuna na Ishiva na Ishivi na Beriya na mushiki wabo Sera. Bene Beriya ni Hebeki na Malikiyeli. Tuzasubire ku munsi w'ejo. Murihangana narengejeho, ariko tugiye kurangiza Itangiriro. Imana ibahe umugisha.